Membahas Rayon Sport yakubitiwe i Muhanga mu mukino wari utegerejwe cyane wabereye kuri stade ya Muhanga, aho Rayon Sport yatsinzwe na AS Muhanga igitego 1-0 mu buryo butunguranye, nk'uko umuyobozi wa AS Muhanga yari yabivuze mbere y'umukino. Ni igitego rero cyabonetse hakiri kare cyahise gihindura umukino wose, maze Rayon Sport igerageza kwishyura biranga, kugeza ubwo ibintu byarushijeho kuba bibi cyane nyuma y'imvune ya Fall Ngagne yasize ikipe isigaye ari abakinnyi 10 gusa. Ese iyi tsinzwi ya AS Muhanga irangije burundu inzozi za Rayon Sport zo kwegukana igikombe? Haracyari amahirwe make asigaye cyangwa byose birarangiye? Ni ibindi bihe byabaye muri uyu mukino? Wowe icyo ngusabye ni kimwe: reba iyi video kugeza ku musozo, urebe uko umukino wagenze, amakosa yakozwe, icyo bisobanuye ku hazaza ha Rayon Sport muri shampiyona. Ikindi kandi, tanga igitekerezo cyawe umbwire: ese Rayon Sport iracyafite amahirwe cyangwa igikombe cyamaze baca mu myanya y'intoki, cyagiye ku mukeba? Ibitekerezo byanyu ndabyakira kandi byose uko byakabaye ndabisubiza. Ahasigaye reka twinjire mu mukino, umenye amabanga yose utabonye, urebe buri kantu kose kabereye muri uyu mukino, umenye kandi amahirwe y'igikombe uko bihagaze kugeza ubu, umenye uko byagenze kugira ngo Rayon Sport ibashe guta amanota yayo abiri yo atatu yose kuri stade ya AS Muhanga. Ni ikirere cyari cyuzuye ibyishimo n'icyizere cy'abafana. Abafana ba Rayon Sport bari bahari ari benshi, ariko bari baje ku kibuga cya stade Muhanga, cyane ko bakinye na ekipe ya APR FC bafite icyizere kandi bihagazeho, nubwo byaje kurangira banganya bagataha bashinja umusifuzi yuko yabibye. I Muhanga rero habereye umukino wari utegerejwe n'imbaga y'abantu benshi, ariko warangiye ubaye amateka ubabaje abakunzi, cyane cyane ba ekipe ya Rayon Sport. Ni umukino watangiye ku muvuduko udasanzwe, aho AS Muhanga yinjiye mu kibuga ifite inyota yo gutsinda kare. Nk'uko byari byatangajwe n'umuyobozi wabo, ku munota wa 2 gusa abafana bahagurukijwe n'igitego cya mbere cyari cyabonetse. Kufura yatewe cyane, umupira ujya mu rucundura, Rayon Sport itungurwa ititeguye. Icyo gitego cyahinduye isura y'umukino, kuko AS Muhanga yakomeje gusatira, umukino ugaragara ko uri mu maboko yabo. Kandi ku ruhande rwa Rayon Sport, abakinnyi nka Mugisha Didier, Aziz Bassane bagerageje gusubiza ibintu mu buryo, ariko bahura n'umunyezamu wari ku rwego rwo hejuru, yari ahagaze nk'urukuta, yari umuzamu umeze neza cyane. Iminota yagiye ishira, igice cya mbere kirangira Rayon Sport iri inyuma, kuko yari yamaze gutsindwa igitego cya mbere nk'uko nabibabwiye. Abafana batangiye kugira impungenge. Rayon Sport yagarutse mu gice cya kabiri ishaka igitego cyo kwishyura. Impinduka zakozwe harimo kwinjiza abakinnyi bashya bafite imbaraga, ariko uko iminota yagendaga ishira igitutu cyiyongeraga. Hari ku munota 77 ibintu byarushijeho kuba bibi ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport. Imvune ya Fall Ngagne ni igihombo gikomeye cyane, nta gisimbuza, nta no gusimbuza kwari gusigaye. Rayon Sport yasigaranye abakinnyi 10 gusa mu kibuga. Ako kanya icyizere cy'igikombe cyahise gitangira kuzima. Rayon Sport yahuriye n'ibibazo i Muhanga. Iyi tsinzi rero ya AS Muhanga ntago ari amanota 3 gusa nk'uko mwabibonye, ahubwo itwaye inzozi za Rayon Sport, icyizere cyo kwegukana igikombe cya shampiyona ubwo cyasigaye i Muhanga. Ni igitego kimwe gusa, ariko cyahinduye amateka y'uyu mukino muri uyu mwaka. Abafana ba Rayon Sport basigaye bibaza bati: ese byarangiye burundu? Ese hari igitangaza gishobora kuba mu mukino isigaye, wenda Rayon Sport ikaba yatwara igikombe? Ibyo nibyo abafana bari kuvuga, ariko mu by'ukuri ikigaragara ni uko Rayon Sport yamaze gutakaza igikombe kandi mu buryo bwa burundu. Ariko rero indi mikino yabaye ni uko Gorilla yatsinze ekipe ya AS Kigali ibitego 2-1, ni mu gihe Marine yanyagiye ekipe ya Bugesera ibitego 4-0. Mukura nayo i Butare yanganyije na Polisi 0-0. Uyu rero ntabwo ari umukino gusa, ni inkuru. y'inzozi zasenyutse, amahirwe yatakaye ku ikipe ya Rayon Sport, n'ikipe igomba kongera kwiyubaka kuko igifite byinshi cyane byo kubaka. None wowe tukiri kumwe kandi unkurikiye kugeza ubu, ndakubaza: ese Rayon Sport izabasha kongera guhaguruka, cyangwa AS Muhanga niyo yahinduye amateka burundu? Wowe icyo ngusabye, ugende umbwiye muri comment uko ubyumva. Ikindi kandi, nyabuneka, niba utarakanda subscribe uyikande, ukande na like kuri iyi nkuru, ubundi jyewe duhurire mu zindi nkuru, cyane ko mpari mu zindi nkuru za siporo, izindi nkuru z'ubukungu.